Kuri nje ni ibyishimo kuba ndi hano uno munsi kuri nje ni umunsi wanjye w'amateka kuko ndaje mu ekipe nguru y'u Rwanda iyi Rayon Sports ni ekipe yizwi ahantu hose ifite amateka ndaje mfite ibyishimo gukorera ekipe maze gusinya amasezerano ya saison zibiri muri Rayon Sports kontra yanjye ukuntu ihagaze bamaye wimiyo kuri saison zibiri naje hano wambwiye ngo abafana nibo bashize imbaraga nyinshi kugira ngo ngere hano kuri njyewe igihe nabyumvise nabyakiriye neza cyane kuko ekipe n'abafana kandi ndabizeza ko nanjye nzitanga bazishima byatara ko abantu benshi mu bihugu bakunda Rayon Sports nanjye ndimo bo tugeze kuvugana Rayon Sports yari ikiri Nyanza ntabwo byakunze kubera nari mfite kontra muri Mukura y'umakumi none ibiganiro ntabwo byagenze neza kugira ngo ngende muri Rayon Sports cya gihe ariko ubu ngubu na kontra nari mfite na Mukura kandi kuri njyewe yari reve yanjye gukina hano muri Rayon Sports nyuma y'imyaka ine uracyafite imbaraga zihagije zo kwikinira wowe wanute ngende hose umujanisi ureba amamaci n'amamaci za hano hose mu Rwanda wowe ubona gute kwe muri iyi minsi yawe ya nyuma muri Mukura ntabwo byari bimeze neza niyihe mpamvu yabiteye bo muri football harimo ibintu byinshi binjiyemo ariko kuri njyewe nzi neza performance yanjye ahantu igeze nzi neza imbaraga zanjye ahantu zigeze kandi zitanga kandi abafana ba Rayon bazabona ibyishimo uzajera gute igitutu cy'abafana ba Rayon Sports mu gihe bizaba umeze uri mu bihe byawe yenda bitameze neza urabizi ko uze kuje mu ikipe ifite abafana bateza presha abakinnyi rimwe na rimwe ngende umukinnyi akunda abafana nkunda abafana byatari kuko nta kuntu ushobora kugenda kureba amashi ngo ati muri sitade nta muntu arimo ngiye ngo nda iyo sitade yuzuye hanyuma uje mu ikipe ya Rayon Sports ni ikipe ikomeye irimo abakinnyi benshi witeguye ute guhangana no gushaka umwanya ubanza mu mujyi bo ndaje muri ekipe gufashana n'abandi kuko ekipe ntabwo ari umuntu umwe ekipe ni abantu bose abakinnyi bose nyine usanga hariya buri muntu afasha uwundi kugira ngo agere kure ndaje muri Rayon Sports kugira ngo mfashane n'abandi kuri njyewe ngomba kwerekana umutoza ko ndashoboye ngomba kwerekana abafana abantu bose ko ndashoboye mu myitozo mu mamaci ya murakoze cyane ngira ngo ino ni gahunda yatangijwe guhera ngira ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu ni kampeni twatangije ngira ngo ya buri mwaka ni ingarukamwaka y'ubururu bwacu agaciro kacu ni kampeni yo gushyigikira ubuyobozi kugira ngo tubashe kongera amasezerano abakinnyi tubashe gusinyisha abandi bakinnyi bashyashya muri make ni gahunda yatangiye ngira ngo imaze hafi igiye kumara ukwezi kandi ntekereza ko ni ibintu bigenda bikorwa biciye muri za fan clubs uyu munsi nyine tuguze cyiza miliyoni 8 ngira ngo tuzagura n'abandi uko bizagenda bidushobokera byanyu no mu bushobozi ndetse ariko ntiduheje n'abadafite za fan clubs umuntu ku giti cye kampani zabo bose bumva ko dushobora gushyigikirana ngira ngo ni muri urwo rwego turi gukora muri iyo sansi ngira ngo yo gushyigikira ekipe
yego mvuye muri za fan clubs kandi ntekereza ko ayo naya mbere nabo ari yose umwaka kongera ngo ushize twese twataze miliyoni 13 urumva ko uyu munsi noneho ngira ngo zigomba kurenga nibura tugomba kugura nibura abakinyi barenze babiri kuko ubushize twese twaguze Radu na Donko ariko ntekereza ko noneho ubu ngubu barenga bo babiri kandi noneho bakaba ari nabo abakinyi bashobora kugira ikintu bashobora kuba bafashe ekipe mu by'umwihariko bijyanye n'ibyifuzo by'abafana ariko nanone ntabwo ari twe tugura abakinyi ari ababishinzwe ngira ngo harabo dushobora kwereka ubuyobozi nk'abafana tukabatungira agatoki ariko nanone hari nabo dushobora gutekereza ko bashobora gufasha ikipe bivuye nanone mu bandi bafite ubwo bushobozi cyangwa se muri izo komisiyo ngira ngo ni muri ubwo buryo no gushyigikirana cyangwa se tuganashyikiye mu buyobozi mu bo bahari nabwo nabyo niko ngira ngo turi kubikora muri ubu ngubu vuba aha ngaha ntabwo turi bubabwire ngo ninde ariko umukinnyi mwiza ngira ngo wese agomba kuva mu maboko yacu nka fanbase umukinnyi mwiza wese ekipe izatwereka nk'ababishinzwe nk'abafite ubwo bushobozi nabwo kandi nabwo tuzabikora kandi ngira ngo tuzagerageza uburyo bwose dukoresha uburyo bwose bushoboka twongera ikipe amaraso nyine mashyashya cyangwa se n'abarimo ariko bakomeye rero bongere banitege n'abandi bakinnyi beza bari imbere bagomba kuva mu mbaraga z'abafana nanabasaba cyane by'umwihariko kugira ngo bakomeze badushyigikire waba uri muri fan club waba utarimo yaba ari amatsinda y'abafana bisanzwe atari yaba register byose bose turabemerera kandi bose nibazidushyigikiye ekipe yacu kugira ngo dukomeze tuyubake mu buryo bwiza kandi bujyanye n'urwego ndetse na football dukeneye uyu munsi n'amarushanwa dufite cyane kandi kuko dufite champions league tugomba kongera tukajya no mu yandi marushanwa ya CECAFA ariko nanone kugarukira kuri rwa rwego twari turiho byo ntabwo aribyo dushaka ngo dushaka kurenza kuri rwa rwego niyo mpamvu rero turi gushaka n'abakinnyi bakomeye aracyakusanywa kuko igikorwa kigomba kurangira mu kwezi kwa munani urumva ko bashobora kuba bararenga benshi cyane kuko ariko ubushobozi bwo burahari ubushake burahari za fan clubs hirya no hino zirahari ari inshyashya ari abasanzwe abantu ku giti cyabo ntekereza ko biri bukorwe mu buryo bwihuse kuko nanone ntabwo turi butegereze kugera mu kwa munani turakora uburyo bwose bushoboka kugira ngo tubone abakinnyi beza kandi ku gihe Yeah.
Ha ha ha.